Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri YouTube channel zacu turabakunda cyane kandi tubahoza ku mutima abandi bose ngira ngo bafite brand ngira ngo mwabibonye umwe pape komera cyane eh ndakomeye cyane muri Yesu biremera ndakomeye ngo ndakomeye uko cyambere kinjimije yewe nuko cyana mama wa pape nkicana na Pastor Claude nkicana ndetse na Patrick the Entertainer ni kuri kabyindi tayari ngo ni hehe Mvase ngo ni kabyindi tayari ariko turi nakure kwa Kaza TV kwa Pastor Claude kwa Kaza TV rata gato tanje kuzana kavye mu kiganiro genda hostings nuko ngo muragenda gake mama wa pampe uravuga gake Pastor Claude uravuga gake ako nubwo turi wawe kuri kabyindi itera bwo buzanira cyane nubwo turi wawe buretse gato mama wa pampe nkunda kumva uvuga ngo barakikwibye sinjye menye icyo bibye cyaricyo cyabanyirye eh ukuna kuvuga yo terimo ubuse reka nkubaze ubundi ukumbona urabona naravukanye iki urabona ukundiye uko mpagaze gutya banyibye icyo navukanye nako banyibye icyo nahaye urumva se banyibye icyo navukanye nako banyibye icyo nahaye bakinyibye arimo nyine arimo arimo uri mu bantu batamwemera kubera ko muri kumwe na uyu munsi ni utamwemera wibinkira ni utamwemera wabimbwe kenshi wibinsindagira yo kubona mwemera ntago mwemera nk'umukozi w'Imana unyemera nkana oya Pastor Claude mwemera nk'umwe basesenguse Hari ikibazo warubajije mama wa pampe ntabwo aragusubiza neza Patrick ahise yinjirana mama wa pampe yaratara gusubiza urashaka icyo gisubizo Pastor none se yabajije nawe cyane cyane mane za ari twabazaga ngwiki twabajije ngwiki wamubajije ngiye gucumuza wabajije go ngo bivuga ko ngo mama wa pampa avuga ko bakimwibye ngo ni igiki bibye niba ari igikombe niba ari igicansi niba ari igiki ntabwo mbizi ntabwo mbizi mureke nyivugire nge wakimbuke uyu ngu kuki mushaka kuyakivuga kandi atari wakimbuke ngiye barakinyibye kubera ubusinzi urumva niyo mpamvu nicaye na pasiteri kugira ngo asengere tuzogeye undi muntu wongera kukinyiba kandi icyo banyibye ni icyo navukanye ntabwo ari igitirano n'umutungo navukanye nyine byagenze bite kugira ngo ukibwe nasindaga nari umusinzi cyane ntabwo bakimura kiriya ariko ikibazo ufite jesikiza mama wa pa barakibye ni igiki bibye ku buryo utongeye kukibona oya ntabwo mbizi icyo ari cyo njyewe niba ushaka kumva kucyumva ku mugaragaro ariko narakirijwe ntucumuze warakirijwe njyewe urabona ndi umudamu navukanye isukari mu mubiri kandi nubwo mumbaza ngo barakenyibye none si uvuga uti isukari barayibye nubwo ndi umukristo ntabwo isukari bayiba mwana ngo bayimaremo iracyarimo mutazajya yarashiranye uburyohe hari isukari itagishije kwa jinana yesu nubu mwese nubwo nambaye n'akanzu y'abakristo uyu ureme wambaye neza nubu mwese mumburundiye mwandunguruka mbindutse mwandunguruke irpakamana irpakamana mana nyakasa baretse gato mama wa pampe ibintu uvugiye ahangaha rwose narakijijwe urumva mu gukizwa kwanjye naje nje gushima imana ko nawe uzongera kukinyira hari indirimbo agira nawe uzongera kumbirindura hari indirimbo mama wa pampe ndura kanasa mama wa pampe mama wa pampe urumva ni iki hari indirimbo abantu bakunda kuba Adashukwa. Sorry.
zana kano kaboko katerikano ako kaboko kau katerikano oya hapo acha oya hapo kari njia ako ako mujenge chini limu oya no bugambere duwe no kuri kumana oya no bugambere no mukristu no bugambere duwe njia Setu zani mwanuwezi sabari nzobe chana Mwana mahoro ya Kristo Padira nafuga nguduhana mahoro ya Kristo Umva Padira nafuga nguduhana mahoro ya Kristo Kifuri zani mahoro ya Kristo Padiri kanyamu Amahoro ya Kristo Amahoro ya Kristo Wara kwaza kuchizwa Wara musome Ah, kalau nasi, si meru kujiru mukerera. Enda mufit. Wena ni shanda isura mina ndirimba nayiririmbye ndirimba ntacyakirimo ntakosa arimo ahubwo rimwe abasesenguzi abasesenguzi nibo batayumva ndirimbira ndirimbira abasesenguzi muzirimbira ndahari abasesenguzi muzesesengura neza harimo Yesu muso mutege tuba Yesu yabwiye numwa Hati ni mwikarume mwese atagira utegese undi none se ubwo iyo ndirimbo uretse abasesenguzi babi kugeza magingo yangaya harimo Yesu gahunda yange na gacuri murayica uretse oya kugeza magingo yangaya uno mbi ndirimbo nakosa riraza uretse abasesenguzi babi naje nuko uretse amagambo agenda ahura naje nabyumva ntakosa oya ntaririmbo ntakosa sumu tege tuba watoza uretse muri aya magambo yonyine avuze umunsi umutigito uba none se umutigito abantu bazanye ibintu byose uzabitega igihe abantu bagendanye abantu bagendanye baza wumve se nuko ni gucikwa ngo bararanye aka abantu bararanye bagendanye mu bintu yavuze igo mu busesenguzi nta kosa ririmo kugeza ubu Pastor Claude muri woni umutegito Pastor Claude muri woni baza wumve se baza wumve Pastor Claude muri woni we banza wumve nyine Pastor Claude muri woni baza wumve Pastor Claude baza wumve se Yesu agagarika uwo mutegito hari kosa ririmo dokomeze Pastor Claude nibwo kano nakubwiye navuze ngo iki nakubwiye ngo iki ntabwo mbizi bari barabantu navuze ngo iki Patrick umva baza wumve se yego ikinyarwanda mu kinyarwanda umutegito wabyumvise neza umushitsi niwo mutegito nabyumvise neza umushitsi nyamugigima mu yandi magambo kuba ngo bati haratigise tremblement de terre haratigise wabyumvise neza umutegito ni ibiki wabyumvise neza ni indirimbo ya mama wa pampe na magambo asukiranye afatanye ukuntu ariko iyo yatandukanyije wabyumvise neza oya subukuru mubajije gukizwa kwe nibyo ndirimbo yaririmba yari yarasobanukiwe ubusobanuro bwayo neza nuko bimeze ariko usanze nakosa ririmo nakosa ririmo muri ndirimbo usibye wowe nkawe niba wumva ririmo none se impamvu nyiramugigi murayizi navugirira none se ntagire utugisundu bwa bavuga iki
nyine wari musobanura ahubwo n'uryo risobanura ubwo reka nkubwire ufite abadayimoni bakuzi bamurimo niba barimo bamukoresha ukama ngusenge ndirimo gye we n'umunyise ngure nanjye buretse gato Patrick we mama mama pape genda gaci buretse yose tubwire yafasha gato eh ririmba twumve umuti gito ni nyira mugijima muyandi magambo uri muransobanura nk'uwo ndirimbe ndirimbe gato umuti gito eh Umusumuti gituba Yesu yabwiye intumwaze mwabwiye Yesu yabwiye umuti gituba baza uvese baza Claude uri muri warning ukabyara wegere baza uve baza uve umuti gitoni iki ngoko shamwe kizera hagaze baza uvese yigeze hagarase ngonda kogosha baza uve Jessica. Hari ibintu tujye twumva ibintu neza. Umutigito. Nabyumvise neza. Umutigito ni umushyitsi. Ahubwo aya magambo arafatanye. Wabyumvise neza. Iyo yafatanyije ku muntu utabisobanukiwe neza, ahita ajyana muri sanse y'uburayi. Yego. Wabyumvise neza. Bikaba nk'umuntu undi. Tuzabona n'umunsi undi tuzabona n'undi munsi ngo tuzabona n'undi munsi bajyumvise tuzabona n'undi munsi nyine iyo ufashe izo nyuguti ukazihuza baza wumve se iyo ufashe udashyize makitso nk'ubu tuvuge uvuze ngo umunsi umutigito mwega mwongera uba ari imirimo ntari imirimo wabyumvise neza baza wumve se nyine yego umunsi umutigito uba uba wabyumvise nyine banza wumve ntari hari nyine ntari hari narishyemo ikosa twumve ko yawe banza wumve se banza wumve kuba atabisobanukiwe neza ariko utaza kumera nka jihadi uyu banza kuba ibintu bimwe mukoresha urabizi uyu ni nka jihadi nifata ku mavuta yagiye abwirwa nawe ndi umutinganyi ngo bivuge sha nawe ndashaka kumusubirisha mu cyaha Patrick ameze nk'umuheto ushobora gushuka umwambi bitajyana kandi twara mumenye ngo ni tetayina ngo ni biki ibintu birabo umuhetusha kumwambi bitazajyana uri gitaba mbuga inde gye wose icyo navuga nagisubira icyo navuga nagisubira ibyo ngubwira nyine urazo patekera gushora gitaba mbuga oya gye icyo navuga nayo nagisubira aho mo pampe uramufatira ngashaka kumufatiranya nabo se ni uko mugira ukajya umuvugisha ibintu bitavugika banza wumve tega batwaze wumve yego ubupagani mu bukire hari hasi gasuku iyo wambaye costume uraberwa uri umusore mwiza cyane wabyumva neza uwo ngo pastor mutese waramuretse wifatiye mama wa pampe ugiye kujya umuvugisha ibyo umuti gituba umuvugisha ibyo umuntu undi ni si byo se umuvugisha tsanda bisanga nwe yaje no tugisa undi wowe no wango mama wa pampe ibyo avuga ndabisanga nwe ibyo avuga ni umuvuno we na pastor Claude bizana iki ibintu baziranye hanyuma wowe umuvuno wawe no nk'abantu bugamana umuvuno wawe nk'abantu bugamana gira amagambo ubwira padiri naho imana twumva padiri naho imana yarapfuye so ntago njya mvuga ku mupfu ariko mbabare nuko ngiye gukora ikosa navuze ngo umuheto ngushuka umwambi umuheto ngushuka umwambi umuheto ngushuka umwambi ubundi baravuga ngo eko mbabare ko ngiye kuvuga ariko n'umubiri mvuga ntabwo nibyo ngumva ngo mbarushuka amabyango bitari bujyane mu izina rya Yesu bikorwa kwa jina na Yesu yo kigano ndakivamo ariko ikintu kirimo kumva bakinera nuko na pasiteri yishimye anezerewe nawe warimo kuvuga ibintu ariko se si ibintu ibintu bituvuze ni ibi hari umuntu utonkanyije ari umuntu utonkanyije ariko we indi sipirire yawe ugiye ntabwo uzongera gukora ikiganiro urumva iyo konti tuzanye mu kiganiro uwo muntu koko njye ntawe ubwire umuntu usuze ndosuze niyo tamu ni rene oya ni mariko
urabyumva ubu banavuka nubwanda kuva jamaa yewe nizaniye mama papa nkanyibwira uburyo yakiriye agakiza urumva mama papa yakiriye agakiza ntabwo ari kuyajyaga yambara noneho hari ibintu ajavuga bya bintera ubwoba ashobora wowe ngo umuntu ngo yatanyutse noneho akabivuga yanabitsinagiye cyane none se ntaga bari byo yatabutse nyine Je sigaye mwisukari ikotoro nwa sigaye nwa icyahe nzobya oya kirima oya nzobya rero nawe wakigabura tukana umwe nzobya se ni yahuye bose nzi byo nwa nyine ibyo aribyo none bango nzobya manwa nyabarongo wakintu urumva uburyo nawe rwose ibintu buki ibintu ngewe ibintu ndi kunwa muri no minsi ndi kunwa gatanga wizi konyine kujya mihogura icyo cy'u Rwanda cyaye cy'u Rwanda ni kawa yacu duhinga ibindi nabyo reka nabivuyemo urumva ubwo rero ibyo navuyemo wabyumvishe iki mama wapango ufite umugabo umvaze umugabo na mugabo ngira ariko mfite Yesu urumva ndakuye akanyese ntago nzabana n'umugabo udakirijwe yego urumva ntago nzabana n'umugabo udakirijwe twabanye mu busambanye kutaniyo kwajya ariko namuhakaniye baramuhakaniye yanze gukizwa kibaze bareba ko nafite amafaranga anyugamye hehe mama wa pampe yataye urugo Icyo navugaga urabona umwana w'imfura we wa mbere muramuzi no wange nawe yataye rugo neza ahubwo ari kumwe na pasiteri yakaba yakuba ahubwo ngiye na gayi pasiteri yakaye kwa mudeliva akagaruka mu rugo ngiye kwihana narihannye noneho rero urugo rusubire ntago napfuka imbere y'umugore urapfukamana nawe kuko ubasha mpabwa n'ijambo ry'Imana urapfukamana nawe turatahana napfukama turatahana ikibazo se urugo ruraba rwubaki aremera subire mu rugo aremera subire mu rugo muza ngwino hano mupfuka turatahana ikite kinasoze ngwino muratugeza mu rugo banza wowe ufite ikibazo muratugeza mu rugo baba senge baba senge ogishaka ogishaka pfuka akamugiye kunsubizanya none mugabo ko uyu nibyo riko bimeze kamanga Claude imbere ya kamera barakureye uratugeza mu rugo utatugejeje mu rugo uzabibazwa nzabivuga niko kugorana ariko jaskiza uzi ko mwuka rimwe arambwira mwuka rimwe arambwira ngo uyu mugabo arashaka kwihesha umugore w'abandi umwuka rimwe arambwira ngo uyu mugabo arashaka kwihesha abandi mfite mwese hari gahunda mugihe twari twaratandukanye sibyo mu bakinnyi baka nawe yari arimo urumva aya ndahaguruka nimba ari uko bimeze sirabwira ngo arashaka kwihesha umugore mbere zanane tuzajya uzakumenya abazimu bake tokwakina yasoze wese ahubwo riremere nyagasambi ryanjye ntabwo rikirema mwebwe urumva ni cyiza cyane mureke turagikuruzingire hano umaze kwakira agakiza uyu munsi wa none ntabwo uzongera kunywa ikiyobyabwenge icyo ari cyo cyose uzongera kukinyibuka no kugitanga ariko bakwiba ibiki w'igitsina navukanye barakimaranye cyarikishiranye no kwesu yanabaye abasimu bashya uvuga ngo mwami Yesu uvuga uti mwami Yesu
oya winsubisha mwami Yesu ndamuzi urantegeka kuvuga mwami Yesu n'uburyo muzi akira mwami Yesu mwakira nk'umwami n'umukiza uyu mwami n'umukiza ndamuzi ndamufite turazi mu mubiri wanjye yuzuye mu maraso yanjye none se kuvuga ngo barakwibye.